Guhaye ikaze kuri zone 250 ahangaha ngusaba ngo niba utarakoze subscribe ube watangira kuyikora hanyuma ujye ubona ibiganiro byacu bitandukanye wo kwibaza uti ese subscribe bimeze gute izamfasha iki muri njyewe ahangaha numara gukora subscribe uzajya ubona ukuntu buri kiganiro cyose dusohora kizajya gitakiza muri telefone yawe ukabasha kukibona bitakugoye by'umwihariko tugufite ibiganiro bitandukanye showbiz trend aho tuza tukubwira amakuru y'imyidagaduro atandukanye haba muri ruhago cyangwa se muri sport rusange no mu bindi bikorwa bitandukanye ahangaha rero nahanduri uri kuri zone 250 banda nanjye Rodson Kuru mwifuriza ibihe byiza nyine muri uyu munsi ahangaha rero na indi nkuru nce kukubwira usibye gukomeza kuza nkubwira byinshi bitandukanye kuri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo mu ntambara cyangwa se mu rugamba mu mirwano hamwe n'umutwe wa M23 ibingibi bikomeje kugenda bizamo n'igihugu cy'u Rwanda ariko ibingibi bikaba ari ibintu bidafite ishingiro na rimwe kubera ko n'ubundi ibi naho bihuriye n'u Rwanda ahangaha rero mu gitondo cyo kuwa mbere ahangaha ushize tariki ya 27 Kamena mu gace ka Ngupo mu kilometero cyangwa se mu birometero 15 ujya mu majyepfo y'iburasirazuba bwa Byakaze muri groupement ya Bangore territoire ya Mambasa mu ntara ya Ituri muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo habereye gukozanyaho hagati y'imitwe ibiri ya FARDC inyuma yo kwibeshya naho nyine bakarwana kandi bose bakorera igisirikare kimwe Amakuru atandukanye muri icyo gitondo yavugaga icengere ry'inyeshyamba za FARDC muri ako gace ariko avugana n'iki gitangazamakuru dukesha iyi nkuru umuhuze bikorwa societe civile yo muri Sheferi ya Babira Babombi yavuze ko kurasana kwabaye hagati y'imitwe ibiri ya FARDC yari ivuye mu byerekezo bitandukanye ikanyurana cyangwa se ikanyuranya amagambo y'ibanga aya ngaya nyine mode pass nabwo hatangajwe niba hari ababa bakomeretse cyangwa se bapfuye bari kurwana Icyakurikiyeho ni guhererekanya amasasu uyu muhuza bikorwa witwa Gilbert Keseleka Sivamwenda ati humvikanye amasasu menshi cyane mu gace ka Ngubo guhera saa mbiri kuri uyu wa mbere nyuma y'isuzuma ry'abakozi habayeho kwibeshya hagati y'irondo ryari riturutse Matumbi n'iryari rivuye Makomo nta makuru ahari yemeza icengera rya ADF Societe civile ya Babira Babombi ikabishishikariza igisirikare cya leta gukomeza ayo marondo mu rwego rwo gukumira inyeshyamba naho abaturage bagakomeza kuba maso kandi bakirinda gucengera imbere cyane mu mashyamba mu rwego rwo kwirinda kubangamira ibikorwa by'igisirikare muri territoire ya Mambasa ngo hakaba hashize amezi atandatu nta bitero byibasira abasivili bihabaye nyine ukomeze kubana nanjye mu yandi makuru atandukanye aho nza kugenda nkubwira ibintu bitandukanye ngiye kukubwira ahangaha iyi nkuru y'umwarimu umaze imyaka 40 yigisha ahangaha akaba yishwe atewe icyuma mu gatuza ese uyu mwarimu wo mu karere ka Karongi yaba yapfuye azira iki ahangaha rero nibyo ngiye gutangira nkubwira uyu mwarimu nyine akomuka mu karere ka Karongi w'imyaka 40 amaze yigisha kuri station ya Ribu ya Gashari mu karere ka Karongi afungiye umukobwa w'imyaka 25 y'amavuko witwa Muhayimana Nonsiata ukurikiranwe wo kwica teye icyuma umwarimu witwaga Twagirayezu Jafari w'imyaka 60 wigishaga muri GS Moto mu murenge wa Murambi muri aka karere amusize amafaranga 2000 ngo yari amusigayemo amaze kumwishyura 10,000 Nk'uko umunyamakuru wa Bwiza.com ukorera muri aka karere yabitangarijwe n'umuyobozi wa GS Moto mu Kandikisi Floride ngo Twagirayezu Jean Jafari w'imyaka 60 y'amavuko wari umaze imyaka 40 yigisha kuri iri shuri kuko yatangiye mu 1982 ari ishuri ribanza rikaza kugirwa iry'uburezi bw'ibanze bw'imyaka 9 muri 2019 akihigisha uyu yigishaga ikinyarwanda n'ikoranabuhanga riciriritse mu mwaka wa gatandatu w'amashuri abanza ngejo hashize kuwa 28 Kamena yaje ku ishuri nk'uko bisanzwe nyine atanga ikizamini yagombaga gutanga kuko abana bari mu bizamini nyine uyu muyobozi akomeza avuga ko uyu mwarimu wari utuye mu mudugudu wa Muramba akagari ka Nkoto mu murenge wa Murambi ari urenga ishuri ririmo amaze gutanga ikizamini saa sita yagiye kuruhuka nyine nk'abandi bari mu bisanzwe kuri centre y'ubucuruzi ya Nkoto
iri muri metro 50 gusa uvuye ku ijuri anagiye kwishyura uriya mukobwa nyine muhayimana nonsiata usanzwe ucuruza kuri iyo centre amafaranga yaramurimo akaba ngo yararimo ibihumbi 12 ariko afite ibihumbi 10 gusa kuri mobile money yarayamuhaye rero umukobwa arayafata ariko avuga ko natayamwishyura yose ataza kumucika undi ngo amubwira ko araye afite nyine yonyine ko nandi nayabona agomba kuzahita yamuha Mukandekeza ati ni santire y'ubucuruzi iri kuri metro 50 gusa uvuye ku ishuri ku buryo abana bari bari ku ishuri baba bahareba nyine nari maze nk'amasaha abiri mvuye ku ishuri ngiye kurinda duturanye gufotoza impapuro amaze gutanga ikizamini saa sita ajya kuri iyo santire y'ubucuruzi kuruhuka no kwishyura uyu mukobwa nyine usanzwe ahacururiza arakomeza ati yamuhaye amafaranga 10,000 yari afite kuri mobile money amubwira ko nasigaye ibi 2,000 nayabona azayazana umukobwa wari ufite icyuma mu mufuka panaro ye yari yambaye amubwira ko natayemuha yose ataza kumucika muri uko gushyamirana mwarimu yaramuhunze ajya kwicara ku kindi gice cya centre y'ubucuruzi umukobwa aramukurikira amuhagarara hejuru amutunga urutoki mushisho amubwira ko natamuha nyine ari ayo mafaranga ye yose bataza gukiranuka Uyu muyobozi avuga ko kandi yahageze bari mu guterana amagambo abwira uwo mukobwa kuzana nabo bombi mu biro bye bakabikemura aho gukomeza kwandagaza mwarimu ngo wari usanzwe ari inyangamugayo yubashywe muri ako gace aho yari anahagarariye abandi barimu kuri iri shuri anahagarariye umwarimu sako ku rwego rw'umurenge wa Murambi akinguye ibiro bye abategereje ngo baze ahubwo yumva abana baratatse ngo mwarimu baramwishe Ati kubera ko abana iyo bari ku ruzitiro rw'ishuri baba bareba kuri iyo santire y'ubucuruzi kandi hari mu masaha y'ikiruhuko barebaga ibiba byose mbwiye mwarimu n'uwo mukobwa ngo baze tubikemure mu biro mwarimu yarahagurutse aza undi asa n'umuzi imbere gato amuri ibumoso ahita akura icyuma mu mufuka w'ipantaro ye yari yambaye akimukubita mu gatuza munsi y'ibere kirahuranya undi yikubita hasi ahita ashiramo mwuka Umwana umwe yisaza ansanga mu biro asakuza cyane ngo mwarimu baramwishe ni nabare mbanza kubisuzugura kuko nari nzi ko nyine bankurikiye mu biro ngo nzije gukemura icyo kibazo cyabo ndebye mbona n'abandi bana basakuza cyane ngo mwarimu arapfuye baramwishe n'abarimu kimwe n'abandi bose baturage bari kuri iyo centre y'ubucuruzi urusakari rwose ngo mwarimu arapfuye baramwishe ngiye mukozeho kuko numva agishyushye ariko atagihumeka duhamagara ku bitaro bya Kirinda bazana imbangukira gutabara ngo bamujyane Ganga niwe wemeje ko byarangiye yapfuye umurambo uri mu buruhukiro bw'ibyo bizaro Avuga ko kandi hahisaba ikibazo gikomeye cyane mu bana abagera kuri 22 bahita bitahira batavuze hasigara ihibazwa niba ikizamini cyagombaga gukorwa nyuma ya saa sita gikorwa ariko ngo nyuma y'uko ubuyobozi bw'umurenge buje kubukaganira n'abana bukabahumuriza kuko ari ikizamini gitegurwa ku rwego rw'igihugu ubuyobozi bunabiganiraho n'ikigo cy'igihugu cy'ibizamini nesa hemezwa ko bagikora barakomeza kuri uyu wa kane bakaba bakomeje ariko imitima itarajya mu bitereko n'abarimu bagihungabanijwe n'urwo rupfu iki gikorwa ngo uyu mukobwa se n'uwari umaze igihe kinini agitegura kuko uyu muyobozi abivuga ngo hari amagambo abana biga kuri iri shuri bamwumvanye avuga ko hagati y'uyu mwarimu na mugenzi we witwa Karangwa Pierre Celestin bigishanya agomba kwicamo umwe byanze bikunze Akurikije amagambo rero n'imyitwarire itari myiza uyu mukobwa yari asanganywe kuri iyi centre y'ubucuruzi nicyo cyuma yari afite mu mufuka w'ipantaro ye yari yambaye anazi ko abarimu bakunda kuruhukira kuri iyi centre y'ubucuruzi mu kiruhuko cya saa sita kuba nyine yarateguye iki gikorwa ntago bishidikanywaho rwose nubwo bizemezwa n'inzego zibishinzwe mu iperereza Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Murambi Uwimana Fanuel yemeje aya makuru avuga ko uyu mukobwa usanzwe akomoka mu murenge wa Ruganda muri aka karere yaje kuri santere y'ubucuruzi atwite kandi rwose nta mugabo uzwi afite atangira kuhacururiza aranahabyarira ngo yari ahamaze umwaka n'igice urenga afite umwana w'umwaka akaba yahise atabwa muri yombi ati tukibimenya twaratabaye umurambo wa nyakwigendera ujyanwa mu bitaro bya Kirinda Umukobwa nawe twasanze abaturage bamufashe n'icyo cyuma yamwicishije bakimwambuye atashyikirizwa ribu afungiye kuri station ya Gashari umuryango we twabiwumenyesheje nguze gufata urwo ruhinja unakurikirane ibyo yacuruzaga twasabye abaturage kwirinda amakimbirane nk'ariya avamo kwamburana ubuzima kuko nk'uyu mwarimu yari afatiye runini umurenge cyane twamwifashishaga muri byinshi yari inararibonye yigishije menshi cyane bakorera iki gihugu hirya no hino kuko imyaka 40 mu burezi
imigezi ni myinshi cyane uba waraciwe imbere na benshi cyane bafitiye igihugu akamaro kwicwa amanza anganya kuri ya rero ntawe bitababaza ariko nakundi nyine ni ukubyakira nyakwigendera asize umugore n'abana batanu biteganyijwe ko azashyingurwa ku wa gatanu tariki ya karindwi Nyakanga Uwo twagira Yesu Jean Jafari yishwe kuri uyu wa kabiri nk'uko muri kumubona iyo foto nayo muri kubona ni icyo kigo nyine cy'amashuri aho yigishaga aha ni kuri iri shuri twagira Yesu yaramaze imyaka 40 yigishaho aha hari kuwa 2024 kamena ubwo twagira Yesu yatangaga ikiganiro cyo kwibuka mu banyeshuri ba GS Moto ari kumwe n'umuyobozi w'ishuri ni ibintu byinshi bitandukanye wamenya tuzanye no kukubwira byinshi bitandukanye ku bihano uyu mukobwa yaje guhanishwa nyuma y'ukwambura ubuzima uyu mwarimu ese weho urabibona gute niba abantu banamutse bameze gutya ku buryo umuntu ashobora gupfa n'undi 10,000 byonyine ndetse bakabipfa rwose amubwira biko azayamwishyura aho kujya kumurega yarangiza kifatije icyemezo cyo kumwica ni ibintu bikomeye cyane ahangaha rero nkaba ngusaba ngo niba uri umuntu muzima wagira ibitekerezo bizima hanyuma ugatangira nawe kugira ubumuntu wari kumwe na Dotson Pool ndagushimiye ko wankurikiye kuri zone 250 niba utarakora subscribe nicyo gihe ngo uyikore kandi nibona nayikoze ndagushimira cyane byivuye inyuma ugira umunsi mwiza